Tuyifurije kugira ibihe byiza mu mwese mudukurikiye kuri televiziyo Rwanda mbahaye ikaze nge na Fideliza imbuto tugiye kubana muri ano makuru na makuru agiye kwibanda kuya hano mu Rwanda tutabwira ko abadepite bemeje ishingiro ry'umushinga w'itegeko ryorohereza abashaka gushyingirwa batarengeje imyaka 21 ariko nibura bafite 18 rikanorohereza kandi n'abashakanye bifuza gutandukana. Guverinoma y'u Rwanda rero yateguye uyu mushinga w'itegeko ivuga ko uteganya guhuriza hamwe itegeko rigenga umuryango n'irigenga imicungire y'umutungo w'abashakanye akajyana naho bikajyana naho ibihe bigeze nk'uko ministre wa Mije Profe yabibwiye umunyamakuru wacu. Hari ikibazo cyagaragaye mu nkiko cy'uko hari abashyingirwa nyuma y'igihe gito bagasaba ubutane bagamije kugabana imitungo. Mu gukemura iki kibazo, uyu mushinga uraho umucamanza ububasha bwo gusuzuma ibijyanye no kugabana umutungo mu buryo bungana igihe abasaba ubutane bari barashyingiranywe mu buryo bw'ivangamutungo rusange cyangwa se uburyo bw'ivangamutungo w'umuhahano, ndetse no kuba yakwemeza kutagabana mu buryo bungana mu gihe ubutane bubaye mbere y'imyaka 5. Ibi biri mu ngingo ya 156 igika cya kabiri n'161 igika cya kabiri. Igihe cy'imyaka 5 cyashingiweho muri uyu mushinga w'itegeko gikomoka ku bushakashatsi bwagaragaje ko mu bindi bihugu bavuga ko habayeho gushyingirwa ku gihe gito, icyo bakunze kwita short marriages, iyo habayeho ubutane mu gihe kingana n'imyaka 4 cyangwa se kiri munsi y'iyo myaka. Uyu mushinga w'itegeko kandi uzambura inkiko ububasha bwo kunga abashakaga ubutane. Ni gahunda yagombaga yamaraga amezi 3. Iteka rya ministre rero niryo rizagenga ishingiro, imiterere, iyi n'imikorere n'inama y'umuryango ikazaba rihabwa ubwo bubasha. Uyu mushinga w'itegeko uteganya ko kudahuza kw'abashyingiranywe byonyine bishobora kuba impamvu urukiko rwashingiraho rubatandukanya. Uteganya kandi uburenganzira bwo gushyingirwa mbere y'imyaka 21 ariko utari munsi y'imyaka 18 ni mu gihe bitangiwe uburenganzira n'umwanditsi w'irangamimerere ku rwego rw'akarere. Bamwe mu badepite banagaragaje impungenge batewe n'ibyo bise koroshya ubutane. Rwose iri tegeko hari byinshi ririho rikemura, nanjye nshyigikiye, ariko hari kimwe nibajije cy'uburyo bwo bwa gatanya buriho bworoshywa cyane. Hari aho badusobanuriye ko hari ikibazo cy'ubutane mu gihe kubana bitagishobotse kubera kudahuza kw'abashyingiranywe. Iyo ngiyo nayo ikinjira mu mpamvu ishobora gushingirwaho n'umucamanza kugira ngo atandukanye abashyingiranywe. Nge numvaga rwose ufashe iyi mpamvu ukayihuza n'iyuko hari igihe kirekire cy'urukiko rwafataga mu gihe cyo kunga abashaka gutandukana, nge numva gubihuje biriho byoroshya cyane ibijyanye na gatanya, bigatuma buri wese yumva byoroshye kugana inkiko no guhita agenda atandukana n'umuntu kuko hari ibyo batahuje. Turakomeza amakuru yacu tubabwire ko abashoramari bo mu Rwanda ndetse n'abo muri Zimbabwe bahuriye hano i Kigali kugira ngo baganire ku byakorwa kugira ngo ibihugu byombi bashobore gukora ubucuruzi n'ubuhahirane kubera amahirwe ahari hagati y'ibihugu byombi. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda Vincent Biruta yahamagariye abacuruzi bo muri Zimbabwe gushora imari mu nzego zirimo inganda, ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro n'imiturire. Minisitiri Biruta avuga ko nubwo hari intambwe yagaragaye imaze guterwa mu bufatanye bw'ibihugu byombi, ngo haracyari amahirwe mu zindi nzego zishobora gushorwamo imari bikanakurura abandi bashobora bifuza gushora imari hano mu Rwanda cyangwa se no muri Zimbabwe. Ibyo rero nabyo ministre wungirije muri Zimbabwe nawe yatangaje ashishikariza ko abanyarwanda ndetse n'abanyazimbabwe bagomba gukoresha amahirwe ahari binyuze mu masezerano ibihugu byombi byashyizeho umukono. Abaturage bo mu mirenge itandukanye igize akarere ka Nyagatare bo basanzwe bivuriza ku bitaro bya Gatunda barashima gahunda yahazanywe yo kubavura baturutse ku bufatanye bw'ibitaro n'abavuzi bavuye ku bitaro bya Kanombe. Abaturage rero bashima iyi gahunda. Mugenzi wacu Valence Niyonkuru ya Radio Valence, byari byifashe bite?
Urujya n'uruza rwari rwose kuri ibi bitaro bya Gatunda bisanzwe bitanga serivisi ku barenga 230,000. Iki gikorwa cyo kuvura abaturage bikozwe n'abaganga b'inzobere baturutse mu bitaro bya gisirikare bya Kanombe ni kimwe mu bikubiye mu bikorwa byita ku iterambere n'imibereho myiza y'abaturage bihuriho n'ingabo z'u Rwanda na polisi y'igihugu. Abafite indwara ziganjemo iz'uruhu, iz'amagufwa, izo mu muhogo, mu matwi no mu mazuru n'izindi zidashobora kuvurwa n'amavuriro yegereye abaturage nibo barimo kwibandwaho. Ni igikorwa cyishimiwe cyane n'aba baturage. Twabyakiriye neza cyane kuko twari dufite ikibazo cy'uko iyo baduhaye transfer tukajya i Kigali abari kure. Amatike yariyongereye no gushaka kandi aho ucumbika n'ibintu biba bigoye. Twabyishimiye cyane rero. Barimo kutwakira neza cyane, baraduha keya, baratuganiriza, bakatwereka serivisi zose umuntu akeneye. Ukabona rwose ni byiza, bakakubwira neza nk'abantu rwose ubona bishimiye kukuvugisha. Twabyakiranye umunezero mwinshi n'ibyishimo. Sinabona ukuntu nabigereranya. Maze rero rwose Imana ishimwe kandi nayo yabaduhaye. Nari ndwaye indwara yitwa prostate, amashami yayo yongeye gusa nivuka. Ubwo rero urumva ko babikuranye hakiri na kare kandi bangezeze ko rwose nzakira. Twishimye cyane bitewe n'uko hari igihe umuntu akenera kujya kwivuza ntabe yagera aho bamuvurira cyangwa se yaba anagezeyo bakamwakira uko adashaka, ariko ingabo z'igihugu cyacu zatwitayeho. Uyu munsi turumva twishimye. Izi serivisi by'umwihariko zirimo guhabwa mu mirenge ya Gatunda, Rukomo, Mimuri, Mukama, Katabage, Mukarama na Kiyombe. Ifatwa nk'iy'icyaro muri aka karere ka Nyagatare, ariko abayituye bakaba basanzwe bakorana n'ibitaro bya Gatunda. Biteganyijwe ko iki gikorwa kizamara iminsi 5 kikazasiga abaturage bari hagati ya 700,000 to 1,500,000 bavuwe indwara zitandukanye. Umuyobozi mukuru w'ibitaro bya Gatunda Dr. Niyonkuru Ernest ashimangira ko igikorwa nk'iki kirimo gukorwa n'ingabo z'u Rwanda gifite igisobanuro gikomeye, kuko kigamije korohereza abaturage bo mu bice by'icyaro kubona serivisi z'ubuvuzi. Icyo kino gikorwa kije kutunganira ni ukureba ba barwayi baturuka kure ariko bataba bafite ubushobozi bwo kugera ku buvuzi bubarizwa mu bice bitabegereye. Rero igikorwa nk'iki aba ari ukugira ngo ibikorwa by'ubuvuzi byegerezwe abaturage ku bufatanye bwa RDF, polisi ndetse na Minisiteri y'Ubuzima, ba baturage bavurwe ku gihe kandi banoroherezwe guhabwa serivisi. Uhabwa serivisi asabwa icyangombwa cy'ubwishingizi asanzwe akorana nabwo. Uretse ku bitaro bya Gatunda, izi nzobere z'abaganga baturutse mu bitaro bya gisirikare bya Kanombe ziri no mu bitaro bya Nyagatare, aho byitezwe ko zizavura abarenga 200,000 kuri ibi bitaro. Biteganyijwe ko ibikorwa by'ingabo na polisi y'u Rwanda bizamara amezi 3, bikaba bifite insanganyamatsiko igira iti imyaka 30 yo kwibohora ku bufatanye bw'ingabo z'igihugu, inzego z'umutekano n'abaturage mu iterambere ry'u Rwanda. Valens Niyonkuru, Televiziyo y'u Rwanda mu karere ka Nyagatare. Urakoze cyane Valens Niyonkuru. Naho mu gihe habura iminsi mike ngo iserukira muco ry'ibiryo ryiswe uburyohe bwa Kigali ritangire, bamwe mu bakora umwuga wo guteka mu maresitora n'amahoteli mu Rwanda baravuga ko uyu ari umwanya mwiza wo kugaragaza ibyo bakora. Biteganyijwe ko rero iri serukira muco rizatekerwamo indyo zitandukanye zo ku migabane yose mu kugaragaza itandukaniro ry'ibyo Kigali bateka ndetse n'ibindi byo mu bindi bihugu n'amoko anyuranye. Muri serukiramuco riteganyijwe rero kuba kwa 24 kugera kwa 23 kugera kwa 24 Werurwe 2024, rikaba ryarateguwe n'ikigo cyitwa Rice Retreat cyo muri Ethiopia, aho bavuga ko aha ari uburyo bwiza bwo kugaragaza indyo itekwa ndetse no gushishikariza abantu gukora ubukerarugendo bushingiye ku byo kurya. Akamaro bifite ni kimwe, ni ukwereka icya mbere, ni ukwereka isi mbere na mbere, kwereka Abanyarwanda bose yuko ibiryo by'iwacu bifite icya mbere cyo bifite umwihariko. Umwihariko wabyo ni ubuhe? Ni umwihariko wo kubaka umubiri kandi bikanarinda n'indwara. Donc ni ibiryo bidatera indwara, icyo ni cyambere. Nk'urugero yari inyama ziba zumutse, yari ibiryo bya Kinyarwanda imvange, usanga imvange tuvuge ibijumba n'ibishyimbo n'intoryi, ni ibintu bidashobora kugutera indwara. Ahubwo bivura, abahanga mu buganga baravuga binavura mwijima nk'ibijumba. Umwihariko rero akamaro bizatugirira ni uko
isi yose isi ijya izamenya umwihariko w'u Rwanda ko no mu Rwanda tuzi guteka hari abantu bazi guteka kandi hari indyo nziza zifite abantu ubuzima bw'abantu akamaro twakomeje amakuru yacu urubyiruko rw'abanyarwanda bavukiye hanze y'igihugu rwagizweho ingaruka n'amateka y'igihugu cyanyuzemo baturutse mu bihugu 11 batangiye itorero urungano icyiciro cya gatandatu mu kigo cy'ubutore cya Nkumba bakaba bavuga ko amateka y'u Rwanda barimo kwigishwa nabo bazayasangiza abatayazi bikabafasha kwiyubaka no kubaka igihugu cyabo no kurinda amacakubiri mugenzi wacu ari muhirwa aratubwira ibindi Icyiciro cya gatandatu cy'itorero rungano cyatangirijwe mu karere ka Burera mu kigo cy'ubutore cya Nkumba kitabiriwe n'urubyiruko rugera kuri 344 abitabiriye itorero rungano basabye ko bakomeza kwigishwa amateka by'umwihariko ariko banagaragaza ko bishimiye kuba barashyiriweho uyu mwanya kugira ngo bige amateka yaranze u Rwanda itorero twitezemo kungukiramo ibintu byinshi kuko akenshi nkatwe nk'urungano hari amatsiko menshi twari dufite twashakaga kubaza hari ibyo twatangiye kugenda tumenya hari n'ibindi tutarasobanukirwa ariko dufite amakuru neza yuko nabyo tuzabimenya amatsiko dufite turashaka kumenya amateka y'igihugu cyacu ndetse n'indangagaciro zacu nk'abanyarwanda nk'urungano nabwo benshi baba bayazi cyangwa se tukanayiga no mu mashuri ariko ntibayajya details cyane rero hano bidufasha kuyava imuzi n'imuzingo niko nabyita kugira ngo tubimenye kurushaho imbere na mbere itorero nk'uko tubizi neza ni irerero ridutoza umuco n'indangagaciro zawo hari ibyo tumaze kubona hari n'ibyo twiteze mu byo tumaze kubona harimo gushyira imbaraga zacu twebwe nk'urubyiruko abanyarwanda kuruta uko twashyira imbaraga mu gusenya ubumwe bw'abanyarwanda nanje nishimiye byo kuza hano mu Rwanda bwa mbere nishimiye kuno abantu badufashe hano twishimiye amateka y'u Rwanda kuno ba bari kutwigisha nishimiye kuko wacu muri Togo baratuvuga baratubwira but nago tubimenye umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'urubyiruko n'iterambere ry'ubuhanzi Sandrine Umutoni atangiza itorero ry'urungano icyiciro cya gatandatu yasabye urubyiruko kwita ku bifitiye igihugu akamaro cyane ko mu myaka 33 ishize yibukije urubyiruko ko n'abahagaritse jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 bari urubyiruko bagenzi babo bityo abasaba gukomeza kwita ku bifitiye igihugu akamaro ndetse bagira amahitamo meza cyane cyane ko uyu mwaka ari umwaka ufite umwihariko ukomeye cyane ko tugiye kwizihiza imyaka 33 kuva jenoside irangira tushaka nyine ko n'urubyiruko bamwe bari bakiri bato abandi nabo baranabuzuza imyaka 33 bakeneye kumva ko aya mateka ari amateka asharira ariko bakeneye kumenya ngo nabo bamenye ikintu byasaba ngo batazongera gusubiza igihugu cyacu inyuma cyangwa bakanamenya abafite ibitekerezo bijyanye na ideoloji jenosidaire nabyo ko ari kari amakosa kubibujijwe kandi n'amategeko bakamenya nyine kwihagararaho bakamenya nyine kurwanira igihugu cyacu ngo tuzagira icyerekezo cyiza itorero rungano kuva ryatangira mu mwaka 2006 rimaze gutoza ibyiciro bitanu ndetse n'iki cya gatandatu kirimo kubera hano Nkumba iri torero ryanyuze mu rungano rusaga 2600 barimo 400 baturutse hanze y'u Rwanda ari muhirwa Inkumba mu karere ka Burera naho abagana ikigonderabuzima cya Shingiro ni mu karere ka Musanze bo barinubira ubuto bw'inzu babyariramo noneho hagakubitaho n'ikibazo cy'uko ikigonderabuzima kitazitiye ku buryo kivogerwa n'umuhisi n'umugenzi wacu Jadofisi tuyishime ari kumwe na Nigena Oscar bagiyeyo mwabisanze mute Jadofisi Icyo bivuriza ku kigondera buzima cyashingira mu karere ka Musanze bahurizaho n'ubuto bwa ababyeyi babyarira n'uburyo bakirirwa mu mfungano urebye uburyo ibitaro ari bitoya aho ababyeyi bategerereza kubyara ni cyumba kimwe ariko ni na gitoya kandi harimo ibitanda bibiri cya gatatu bonaga ruguhagikiriza haje nk'ababyeyi batatu cyangwa batanu nto babona uburyo bahagarara ngo baryame bisagaguye hano muri maternité kuri ibi bitaro haratubongamiye cyane nk'iyo umuntu aje kubyara habaga n'igihe tutaharaye bahita abaga bakohereza ngo taha ni hato cyane harakabije upfa kumara kubyara no guhita bakohereza ngo taha kugira ngo abandi babone aho baje
urumva ni ibintu bitubangamiye baje baratureka niba ubyaye uruhuke nugira akabaraga ubone gutaha bitaro urabona amaterinete abantu gabatandatu ndo bajamo ndo byashoboka ibitaro birabangamye mu karere ka Musanze n'ibyanyuma abagana iki kigo nderabuzima cya Shingiro banavuga ko kuba kitazitiye bituma kivogerwa n'abahisi n'abagenzi barimo n'abaza kuragiramo cyangwa se kwahiramo ubwatsi bw'amatungo bityo umutekano wacyo n'abakigana ntushobore gucungwa ibintu basaba ko byashakirwa ibisubizo birambye byose birazamo rwose nawe uri kubyirebera hirya no hino hararangaye kandi agumayira ntugakwiye hari uko umubyeyi wenda bari nka hariya igihe ari kugenda yabahura iyo nka yabo irivumbuye ugasanga umubyeyi arahungabanye burya rero hazitiye abantu babona buryo ki baba biyubashe ahantu hifubitse agakapu cyangwa imyenda icyo ari cyo cyose wanditse hanze n'ingweto wazanditse hanze nko guca uri umurwayi ukazoza ukazirambika hasi ushobora kuza ugasanga bazijanye bakabyanura ngo rero ukumva turabangamiwe cyane bose bikaze baza bakabyibanye ariko twazitiye twagira gahunda nziza dushaka yaba nziza bahabyare bagahagura uruzitiro rurakenewe ni ikibazo pe none nk'ubu nk'abari abaturanyi bose inzira nahangaha abariremye bose nahangaha aba inka zose ni ukuza bakaragiraho zigatambuka n'abasinzi bakaza bakasindira kandi habaye hari igipangu babaheza hanze kugira ngo batwagurire ibitaro bibe bigari twisanzure niba waje kubyara utahugize agatege umuyobozi w'ikigo nderabuzima cya Shingiro Mushimimana Ernest avuga ko ibyo bituma batanga serivisi mbi ku bakigana ngo batanze amakuru ku nzego bireba bategereje ibisubizo dufite ikigo nderabuzima kitazitiye gituranye n'abaturage dufite ibyumba bitoya kandi bikeye tubonye materinite aho bategererezaga aho babyariraga naho bajya bamaje kubyara ibyo byumba uko ari bitatu byaba bibonetse kimwe muri byo gishobora kudufasha tukaba twarwarizamo abana umunyamabanga w'ishingiro w'umurenge wa Shingiro hanyurwa abakitonese avuga ko bakomeje gukora ubuvugizi kuri ibyo bibazo ubuvugizi burakomeza ku buryo yenda habaho kubyihutisha ariko ikibazo cyo kirazwi ndetse cyanakorewe n'ubuvugizi tavuzweho ndetse ku buryo twizera ko mu gihe kiri imbere gishobora gukemuka kuko ni ikibazo kizwi akarere karakizi ndetse n'izindi nzego zitandukanye zirakizi uretse kuba ikigo nderabuzima cya Shingiro kitazitiye ababyeyi bakaba babyarira mu mfunganwa ndetse ntihabeho abana barwarira bigasaba ko abakobwa barwarana n'abagore n'abahungu bakarwarira hamwe n'abagabo ni na kimwe mu bifite inyubako zishaje zitajyanye n'igihe kuko cyubatswe muri za 70 Tuyishime Jado Office mu karere ka Musanze akoze cyane mugenzi wacu Jado Office hari abaturage bo mu karere ka Nyamasheke bavuga ko kudohoka ku ngamba zo kwirinda malaria ari byo byatumye izamuka bidasanzwe muri aka karere ku buryo nko mu kwezi kwa mbere Nyamasheke yaje ku isonga mu kugira umubare munini w'abarwaye malaria nko ku kigo nderabuzima cya Nyamasheke abarwayi ba malaria ngo bikubye inshuro zigera kuri 3 mugenzi wacu kavutse Lucy aratubwira ibindi naje kwa muganga ndi kugenda nandara rwose bizimeze n'abana mu rugo bari bafashwe mbazana hano kwa muganga kuva mu mpera z'umwaka ushize wa 2023 umubare w'abarwara malaria mu karere ka Nyamasheke nibwo watangiye kuzamuka bidasanzwe ibi byari bimaze imyaka irenga 5 bitaba muri aka karere mukundi kuri Fabiana navuga imana bamaze iminsi barazahajwe na malaria bavuga ko kudohoka ku ngamba zo kuyirinda ari byo byabakozeho ariko ngo ntizongera kubaca muri humye nafashe ingamba ko umva kuri aya nzitiramubu rero byose nkirinda mbese n'ibihuru byaba hafi y'inzu n'imyoro byose nkabisiba bitewe nuko imibu ibyarira muri ya mazi yaramfashe nkiva mu kabyeyi ibyeyi mbega nyine nyirwara igihe kinini ariko naje hano kwa muganga nyine bampa imiti ndakira mbega nari mfite na supaneti ariko ntabwo yari nziza nk'uko nyine byari bikwiriye ariko baje kuma supaneti nyiryamamo ubu nta kibazo ufite ubusanzwe ku kigo nderabuzima cya Nyamasheke no ku mavuriro mato poste de sante ari mu mbibi zacyo ndetse no mu bajyanama b'ubuzima bakiraga abarwayi ba malaria 300 mu kwezi ariko ngo kuva mu kwezi kwa 10 umwaka ushize kugeza uyu munsi uyu mubare umaze kwikuba hafi 3 Mumboni za Muhirwa Vensa ukiyobora aravuga icyaba cyarateri izamuka. Icyo ni icyambere kuba twegereye kivaka banashyuha iyo migezi rero n'ibishanga biyegereye harahingwamo imiceri harahingwamo ibindi bintu bitandukanye ibyo bihuru uretse ibyo byo mu bishanga ndetse n'ibindi biri hafi y'ingo n'amashyamba n'ibindi n'indiri nabyo y'imibu nk'uko dusanzwe tubizi ibyo byose byakiyongeraho ihindagurika ry'igihe ryari maze iminsi ririho guhera mu iki gihe twari tuvuyemo cy'umuhindo cyari kirimo imvura nyinshi cyane nacyo dukekereza ko byatumye
imibu yiyongera ikabonaho yororokera. Mwirwa Vensa avuga ko abaturage bakwiye gukaza ingamba zo kwirinda malaria, ndetse ngo na RBC ikwiye kuyikora ubushakashatsi bwimbitse kuko ngo ifite ubukana butandukanye n'ubwari busanzwe. Turabasaba kwivuza ku gihe, nacyo ni ikintu cyangombwa kuko malaria turi kubona mwino minsi iri kugendana n'ubundi burwayi bwo mu myanya y'ubuhumekero nabwo bwarazamutse ku buryo bugaragara, ku buryo abantu bashobora kubyitiranya hakazamo gutinda kujya kwivuza, bakongera bakanareba niba umubu imibu dufite itera malaria ibimeze bite, nta kishobora kuba yarahindutseho. Icyo nacyo cyareberwa mu bushakashatsi, kimwe no kongera kutwegereza. Hari ubundi buryo bundi bujye bufasha abaturage mu kwirinda malaria, hari imiti abantu bisiga bagiye kuryama, hari utuntu twirukana imibu, ibyo nabyo byarebwaho kugira ngo ubwo buryo bwo kwirinda malaria buhari, uretse inzitiramubu hazemo n'ubundi bwinshi butandukanye. Si ikibazo gihangayikisha inzego z'ubuzima gusa kuko n'ubuyobozi bw'akarere ka Nyamasheke nyuma yo kubona izamuka ry'iyi mibare bwahagurukiye ingamba nshya zirimo kureba uburyo inzitiramibu zitangwa zikoreshwa n'ubukangurambaga mu baturage nk'intwaro mu kurwanya malaria, nk'uko Mukankusa Atanazi umuyobozi w'aka karere wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage abisobanura. Icyo gihe rero twakoze n'ubugenzuzi mu ngo zose twahaye inzitiramibu dufatikanyije n'abajyanama b'ubuzima n'inzego z'ibanze kugira ngo turebe ko imiryango yose iraramo inzitiramibu. Ni ugukomeza rero urugamba ruracyakomeje kugeza iki gihe, mwabibonye uko no mu kanya tugiye kongera gukora inama n'abatekinisiye kugira ngo tugumye twisuzume turebe se n'igihe twakora kirushijeho kugira ngo malaria icike burundu mu karere kacu, kuko hari ibyo tutazahunga. Ikiyaga cya Kivu tuzagumya tukigire, ishyamba rya Nyungwe tuzagumya turigire. Mu kwezi kwa mbere k'uyu mwaka abagera ku 8,390 nibo basanzwemo indwara ya malaria mu karere ka Nyamasheke, kagakurikirwa na Kanyagatare na Nyamagabe. Muri uko kwezi kandi abantu 8 nibo bishwe n'iyi ndwara mu Rwanda, barimo 4 ba Nyarugenge, 2 ba Rubavu n'umwe mu karere ka Gicumbi na Karongi. Iracyadukunda Ruth kavutse mu karere ka Nyamasheke. Arakoze cyane Rusi. Naho urubyiruko rukorera mu gakiriro ka Rurindo barashima ko aka gakiriro kafashe kuva mu bukene, ariko abakora ububaji bo bafite ikibazo. Iki kibazo bafite ni ikihe? Mugenzi wacu Theogene Twibaniragiyeyo reka abitubwire. Buri munsi hari abasore n'abakobwa babyukira ku murimo muri kano gakiriro. Aka gakiriro ka Rurindo urubyiruko rwakoreramo rwemeza ko kabaye intangiriro y'ubuzima bwabo mu myaka ikabakaba ibiri bamaze bagakoreramo. Karadufasha nk'abakeneye kwiga ibintu runaka, turaza tukaprofitiraho, ariko mbere kataraza ntabwo washoboraga kubona ahantu bibuze wajya kwigira ibintu bijyanye na tekiniki. Kuko nk'ubu hano njye mwarimu w'umunyeshuri, amezi 6 ndi kwiga tekiniki hano bijyanye no gukora no gusiga cyangwa se gukora amamashini. Kandi ibintu byinshi cyane, nimba umusore hano ashobora kuza agacyo hano nk'amafaranga nk'10,000 cyangwa 20,000 akaza agataha akiteza imbere, urumva kandi ibintu byinshi cyane. Abandi bose nta kibazo bafite. Icyakora abakora iby'ububaji bavuga ko batorohewe no kuba ikibanza cyabo muri kano gakiriro ari gito. Aho imashini zabo ziteretse ntibyabakundira ngo banateranyirize ibyo bakoze, bibasaba kubisohora hanze ahadasakaye. Imvura nigwa mu kanya ibintu byose turete tubyano tubijyane hariya, hanyuma imvura nihita izuba rivuye twongere tubisubize hanze. Imbuga iri imbere y'aho babariza niyo aba babaji bifuza ko yasakarwa bakajya bahakorera. Ubundi icyo twifuza ni ukuba bagira nk'aho badushyiriye igihangari by'ibura kimwe, wenda tukaba twabasha kugera aho tubariza. Ariko ubuyobozi bw'akarere ka Rurindo buvuga ko ibyo bitari vuba aha. Icyakora ngo bemerewe kuba bakoresha sare iri hafi aho. Akarere kavuga ko kabemereye, nk'uko Rugero Nyange Theoneste Vice Mayor ushinzwe ubukungu muri Rurindo abivuga. Aka kanya ntabwo ari ikintu akarere kahita gakora kubera ko buri kintu cyose gisaba budget. Akarere rero kabemereye kubatiza sare ihari yo kugira ngo babe bifashisha mu gihe ibyo bikorwa bindi batekereza akarere katarabikora, hanyuma bakabifashisha iyo sare. Kugeza uyu munsi bafite urwandiko rubemerera kuba bakoresha iyo sare. Aka gakiriro gaherereye mu murenge wa Base muri santire ya Base, ifatwa nk'imwe mu zikomeye mu karere ka Rurindo. Kakaba karimo abantu 112 biganjemo urubyiruko, bakoreramo ubusuderi, ibarizo,
igaraje, serivisi z'ikinamba ndetse n'ubucuruzi bwa pièce de rechange. Théogène Twibanire, Irurindo. Arakoze cyane Théogène, naho mu kigo kigorora muco cya Gitagata cyarimo kigororwamo abana b'abakobwa bahoze bari mu ngeso mbi, ubu barimo barasezererwa bagera kuri 48 rero bari bamazemo igihe kirenga umwaka bagororwa, nibo bahereweho. Mugenzi wacu turatsinze Jean Paul Yarariyo. Jean Paul, byari byifashe bite? Aba bana b'abakobwa 48 bagiye gushyikirizwa imiryango yabo, bari bamaze umwaka urenga bigishwa amasomo atandukanye arimo ubudozi, gutunganya ubwiza nk'imisatsi n'ibindi bitandukanye, ndetse no gutunganya amafunguro. Bagaragaza ko muri iki gihe bari bamaze ahangaha muri iki kigo cya Gitagata giherereye mu karere ka Bugesera bigishijwe, ndetse batozwa n'indangagaciro nyarwanda zirimo uburyo bwo gukunda igihugu n'andi masomo atandukanye. Bishimira ko mu gihe bagiye gusubira mu miryango yabo izi ngeso mbi zirimo ubuzererezi bahozemo, gukoresha ibiyobyabwenge, ibyo byose baciye ukubiri nabyo, ku buryo ubu bagiye kwiteza imbere. Ayo masomo bahawe akazabateza imbere, akazabafasha no guteza imbere imiryango yabo nk'uko nabo bagiye babigaragaza. Ndangaha kubwo imyitwarire mibi nari mfite muri sosiyete nyarwanda, nkaza kugirirwa ni nk'icyizere cyangwa nk'umugisha kuza hano mbasha kwiga indangagaciro, niga n'imyuga itandukanye hano, tuyiga ibintu bitandukanye. Ubundi cyakuzanye aha byari byagenze bite? Ikintu cyanzanye hano ni ubujura. Mbere nari umujura, mfite na video yanjye hano cyangwa ku mbuga nkoranyambaga nyitwa Ingabire Hadija, nafata na Nirajaba Mushayitavyo. Nyuma yabwo nza kubikomeza mu 2013. Nyuma yabwo ndabikomeza biza kurangira bamfashe ngigikondo nza hano. Yego, ubwo nyuma y'icyo gihe cyose rero, igihe umaze ahangaho amaze igihe kingana gitese, nicyo umaze kungukira? Namaze amezi 12. Nicyo umaze kungukira? Nahungukiye byinshi, namenye indangagaciro na kirazira, nzi ikiza n'ikibi kugeza ubu mu muco nyarwanda cyangwa sosiyete nyarwanda. Ibyo bivuyeho naje kwiga umwuga, niga umwuga w'ubudozi. Ubu nyuma yo kuva ahangaha urumva ari iki bizagufasha? Njyewe mu myumvire yanjye numva nimara kuva ahangaha nzasenga Imana, kuko ntangije guhinduka. Nimara gusenga Imana imwe imbaraga n'ubushobozi mbashe gukoresha umwuga nize, niteze imbere nkoresheje amaboko yanjye. Inama waha abandi bakobwa cyangwa se n'abandi bagenzi bawe? Inaha naho bagenzi banjye ni imwe, ni ukuva mu byo barimo, kuko nta cyiza kibamo bituganisha ku rupfu. Hanyuma si nk'uko banaza hano, hari na benshi bafite imiryango yaba inafite n'ubundi bushobozi bwo bakiga n'iyo myuga, ariko kubera kunanira ntabwo babona uko babyiga. Nabagira inama rero yo kuba bava mu byo barimo bagakoresha amaboko yabo bakiteza imbere. Urakoze cyane. Urakoze. Gusa n'ababyeyi babo baje ahangaha, icyo bo bagaragaza ni uko hari ibikoresho bagiye babagurira mu miryango yabo, ku buryo bagiye gufatanya kugira ngo batazasubira mu mihanda. Tujya tubona bamwe mu bava muri ibi bigo ngororamuco ugasanga barongeye babisubiyemo, cyangwa se barongeye babisubiyemo kubera kongera gufatirwa muri izo ngeso mbi. Ariko noneho ababyeyi kuba biyiziye ndetse bakaba bari guhabwa n'ikiganiro uburyo bagomba kwita kuri aba bana, ni ikigaragaza ko babihaye agaciro, ko aba bana bagiye gutozwa n'imiryango yabo icyari cyaratumye basubira mu cyangwa se cyari cyaratumye bajya mu mihanda, icyo bakaba batazagisubiramo. Rero turakomeje, tugiye kureba uburyo bagiye gushyikirizwa imiryango yabo ndetse n'inama barabaha, ibyo byose nk'uko n'umuyobozi arimo agenda abigarukaho. Urakoze cyane, turatsinze. Reka tubare n'ahaduhinira amakuru yacu, ubwo ingisango ni ku isaha 2:00, ibihe byiza.